Hello, iyi ni the focus akana gasone kacu kagufi ariko gasobanutse uyu munsi nguzane filme yiswe King Kong Skull Island wicare ugeneza ndabizi ko uri buryoherwe. Mashusha yacu atangira filme twerekwa mu mwaka w'1944 ahanga turi mu ntambara y'isi ya kabiri. Habari abapilote babiri, umwe witwa Hank Marlowe uturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'uturuka mu Buyapani witwa Gunpei Ikari. Aba bapilote uko ari babiri bagwa kirwa kiba hirya za Pacific Ocean, aba bombi babaguye bari mu mutaka bakibonana batangira kurasana gataho ngariko amasasa arabashirana. Umusore wacu uturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Hank agatangira kwiruka, Gunpei Ikari wo mu Buyapani nawe akomeza amwirukaho. Bagira hano mu gashyamba bagatangira kurwana bari muri aka kavuye, ariko batungurwa no kujya kubona ikintu kimeze nk'ingagi nini bya hatari gitungutse aho ngaho. Amashusho yacu none ahita tujyana mu mwaka w'1973. Aha ngaha niho tujya twirukwa umuyobozi w'ikigo cyo muri Amerika cyitwa Monarch witwa Bill Lander, aba ari kumwe kandi n'umushakashatsi w'umwirabura witwa Houston Brooks. Abo uko ari babiri baba bagiye kureba umusenateri witwa Willis, aho baba bagiye kumuha umupango wabo wo kujya mu kirwa cyitwa Skull Island. Aha ngaha ngo abavuga ko hari ibikoko byabayo mu myaka ya kera ndetse bishobora kuba bikiri bizima. Uyu musenateri arabyanga, umukuru wa Monarch Bill agatangira kumusobanurira ngo uburyo bwose ibisasu byitwa ngo byageragejwe muri kariya gace ntabwo byari ukugeragezwa, ahubwo bagiraga ngo baraseyo ibintu, ngo akaba ari imwe mu mpamvu igomba gutuma tujya kuhakorera ubushakashatsi. Senateri ibi ntabwo akomeza bikozwa kuko afata inzira agatangira gusohoka, ariko abagabo bombi bakamwira ko bakomeza bamusobanura ngo kiriya kirwa tugomba kujya kugikora ubushakashatsi mbere y'uko ibindi bihugu bitangayo Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uko bamutera injuga bamubwira ko Leta y'Abasoviyete Uburusiya bushobora kubatangayo, birangira umusenateri abyemeye. Biri bahita bamuha kuzayobora itsinda ry'abasirikare ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bayobowe na Lieutenant Colonel Preston Packard. Nyuma y'ibi ngibi kandi Bill na Houston bahita berekeza mu mujyi wa Saigon, aho bagiye guha akazi uwahoze ari mu itsinda ridasanzwe ry'Abongereza batwara indege z'intambara witwa James Conrad. Bahurira mu gakofi shop kaba kari hafi aho ngaho bagatangira kumutera injuga ngo bajyane muri uru rugendo. Uyu mugabo ntabwo aba ari kubikozwa, bagatangira kumuha ruswa bamuha amafaranga bamubwira ko agomba kuzana nabo. Abwira ko akeneye amafaranga menshi kurushaho bitewe n'ibibazo biri muri aka gace birimo imvura, ubushyuhe bukabije, indwara, icyondo n'ibindi byinshi. Ibyo ababwira Bill na Houston buri cyo barenzeho bakemera bakamuhidi bitewe n'uburyo ngo nta muntu n'umwe uburenze muri aka kazi James. Nyuma y'aha ngaha kandi Bill na Houston bahita berekeza gushaka umufotografi w'umukobwa witwa Mason Weaver. Nyuma yo kwegerana iri tsinda rikomeye, ubwato burahaguruka bakerekeza kuri Kong Island. Twinjiye mu bwato twirikwa umushakashatsi ukora muri NASA utangira kubasobanura ngo uburyo iyi Kong Island iba izengurutswe n'inkubi z'umuyaga n'amazi ahora azamuka, bituma ngo abantu bo mu isi isanzwe badakunda kuhajya. Abayapanze umupango w'uburyo bari buze kwinjiramo bakoresheje indege za sirikare za Lieutenant Colonel Packard. Nyuma y'ibi ngibi kandi iri tsinda ritangira kwibwira ratwerwa umukobwa witwa San Lin. Uyu mukobwa atangira gukorwa ikiganiro cy'umusirikare witwa Jack Chapman. Uyu nguyu aba ari kubasobanura ngo uburyo ibinjira muri ziriya nkubi z'umuyaga ibikoresho bya elegitoronike bakoresha bavugana bishobora kuza kuvaho byanatuma aba bose bashobora kuza gutandukana. Abereka ahantu bose bari buze guhurira nibagera kuri iki kirwa. Bumvikana ko nibaza gutandukana bari kwinjira muri iki kirwa aba bose bagomba kuzagerageza ibishoboka byose kugira bagere ahantu mu minsi itatu. Ku rundi ruhande uko bugenda bucya niko bagenda begera cya kirwa bakigira imbere ariko basanga kuko iki kirwa kiba kizengurutswe inkubi y'umuyaga ndetse hari gusa nk'aho ari umukara, mbese muri make n'indani utapfa kuhabona. Nta gahunda n'imwe yo gusubira inyuma ibihari kuko abangaba dutangira kubona batangiye kwipangapanga mu bice bagatangira kwinjira muri za helikopteri ndetse zigatangira kuguruka zerekeza muri iyi nkubi y'umuyaga. Bakinjiramo izi helikopteri zitangira guhura n'ibibazo bitandukanye kubera uyu muyaga aba ari mwinshi. Urwana nabyo ariko tukabona kuko bawuciyemo bakaharenga bagatangira kwegera cya kirwa cya Kong Island. Kwinjiramo indani muri iki kirwa cya Kong haba ari heza bya hatari. Abasirikare ndetse n'itsinda baba bazanye batangira kujugunya ibisasu hasi biturika kugira ngo baze gukora map y'ahantu hose ko banaga ibi bisasu, ariko babiyibagije ko hasi hari ibindi binyabuzima barimo barateza ibibazo. Ko begera imbere tungurwa no kujya kubona ikintu kimeze nk'ingagi nini bya hatari gitangiye kubataka.
abasirikare batangira kwitabara barimo bararasagura amasasu ariko neza neza bikanga kuko aya masasu asa nkaho nta kintu ari kubwira ingagi. Iyi ngagi nini byatari iba yitwa Kong ndetse ni yayindi twabonye mu mashusho ya filime yacu igitangira. Kuri abasirikare bakomeza bayirasa amasasu n'ikirakara byatari igatangira kubakubitagura ikoresheje intoki zayo igashwanyaguza izi ndege zitandukanye. Bamwe muri bari ko babasha kurukoka bakagira hasi bakahita bicamo amatsinda abiri. Itsinda rimwe riba ririmo James Mason Victor Houston Sunlane n'undi musirikare witwa Slivko. Irindi tsinda ririmo Lieutenant Colonel Preston Bill ndetse n'abandi basirikare bitwa Cole Mills n'undi witwa Woodward. Kuko kuri urwo ruhande Lieutenant Colonel Preston arimo arahamagara ingabo ze yitabwa na Jack wenyine utangira kumurangira ahari ariko neza neza ku bicu zigahita zanga zikavaho. Ibi ngibi ariko ntabwo Lieutenant Colonel Preston abyishimira kuko ahita agenda agafata cya Bill akagitunga imbunda akibaza impamvu mu by'ukuri bari kuri iki kirwa. Bill atangira kumusobanurira amubwiza ukuri amubwira ko we ngo na famiye ye bigeze kugenda muri ya nyanja Pacific bakatakwa n'ikintu kinini byatari famiye yose igapfa akabiri wenyine urokoka. Mu kubwira isitori ariko leta biravuga ngo ntago byigeze biba kuko ngo ubwato bwabo ahubwo bwapfuye bikabaviramo gupfa. Muri make Bill abagamije kwereka Leta z'Ubumwe za Amerika ko urupfu rw'ababyeyi be koko rwatejwe n'igikoko cyo kiba muri izi nce. Sibyo gusa kandi ngo Bill abagamije kwereka Leta z'Ubumwe za Amerika ko ibikoko biba ahantu ari byinshi bitandukanye. Mu mashusho akurikiraho twerekwa itsinda rya Preston ririmo rerekeza gushaka irya ba Jack bakira ahangaha mu biti birebire bisa nk'imigano tutangira kubona umusirikare umwe arabuze. Bagenzi be bakiri gushaka aho yaba arengiye bajya kubona hejuru yabo ari guturuka ikintu kimeze nk'igitagangurirwa kinini byatari batangira kukimenamo amasasu. Uko bakomeza barasa hejuru niko iki gisimba kimeze nk'igitagangurirwa cyo cyakubiye abasirikare babiri. Ngibi bituma batangira kubagagura amaguru yacyo kigatangira gucika intege ari nako bakomeza barasa amasasu menshi berekeza ku mutwe. Abasirikare kirabarekura nacyo kigaruka kikikubita hasi. Ku rundi ruhande itsinda rya James riba ririmo riragenda ryegera ahantu bapanze kuzahurira bose. Uko bakomeza begera imbere ko ari nako bakoresha radiyo bagira ngo bahamagare bagenzi babo ariko neza neza itumanaho rigakomeza kwanga. Uko begera imbere baza kugera ku kiyaga harimo urusimba runini rumeze nk'imbogo. Nk'ibisanzwe batangira kwitegura kurasa ariko James akitegereza akambwira ngo mube mwitonze mutuze. Ahabwira ko azi neza ko iki gikoko kidashaka kubiyenza asangaho ko ari ukuri kuko gihita kikatira kikigendera. Bakomeza urugendo rwabo bagira imbere noneho bagasanga mu ishyamba bazengurutswe n'abantu baba batuye muri aka gace. Abangaba bisize ibintu bimeze nk'amarangi banafite intwaro zirimo amacumu n'indi bitandukanye babiteguye kurwana nabo ari nako abazungu nabo babatunze imbunda. Ati ngaho Hank ahita asesekara bisa nkaho aturutse muri ako gace akabwira ko akiri muzima ndetse akababwira ko bombi batagomba kurwana. Abasangwa butaka wabazi nk'aba iwi bahita baberekeza mu gace kaba gasanga aho karinzwe. Aha ngaba barahubatse ariho bituriye. Itsinda ritangira kuganira na Hank. Hank akabasobanurira uburyo ngahantu ahamaze imyaka 28. Abwira kandi ko muri iyo myaka 28 yize ibintu bitandukanye kuri aba basangwa butaka n'aka gace muri rusange ka Kong Island. Abasobanura ko yangagi nini cyane yitwa Kong imeze nk'imana muri aka gace. Ngabasangwa butaka bayikunda byatari kubera iyo imaze imyaka myinshi cyane ibarinda ibikoko bitandukanye by'umwihariko aba ari ibikoko byitwa ngo skull crawlers. Ibi ngibi bimeze nka za dinezoro bikunda kwica abantu. Abasobanura kandi ko ibi bikoko ni skull crawlers ari byo byadishe wa musore bari bari kurwana filime itangira w'umuyapani yitwa Good Pay. Akomeza basobanurira ko ibi bikoko ni skull crawlers ibyinshi muri byo Kong rwose ababasha kubyica nta kibazo kuko harimo kimwe gikuru byatari mu kiba cyaranishe famiye ye tuma Kong nawe abasa nkaho agitinya. Abasobanura ko muri make harabutse hagize ikintu kiba kuri Kong ibi skull crawlers byahita biyobora iki kirwa cyose bikica aba bantu. Nyuma y'ibi ngibi batangira kubwira Hank ko ngo bishoboka kuba irindi tsinda riribuze kugera muri ka gace k'amajyaruguru kuri iki kirwa aho bari baje kubatabara. Hank ariko ababwira ko bitashoboka ko mu minsi itatu baba bageze aho hantu. Nyuma y'ibiganiro berekeza ahantu haba hari amazi harimo ubwato. Ubwato ngo Hank aba yari gukoranye na ya nshuti ye Gunpei be bigeze gushaka kwicana. Ubu bwato ariko busa nkaho bushaje byahatari bagatangira kubukora kugira barebe ko bwabasha kubatwara mu gace k'amajyaruguru muri iki kirwa kugira bahurire na bagenzi babo.
uko akomeza wabukora ariko wa mukobwa ngo ni Mason w'umufotografe we abari mariganira n'abasango butaka agatonga aho abona abasa bafunguye ku bintu bimeze ngari ikintu kiri kurya acamo yagira hanze agasanga imbogo nini bya hatari ngo yafashwe n'indege iba yakoze imanuka ikayitura hejuru uyu mukobwa atangira kurwara no kuba yateruye indege ariko neza neza bikanga agatakiri muri ibyo ajya kubona ko arahagize afashe ka kadege agashyize ku ruhande kugira ya mbogo ibashe kubyuka Kong yitegereza uyu mukobwa bya hatari uyu mukobwa agatangira kugira ubwoba ariko Kong ikayitikata ikikomereza ku rundi ruhande umusore wacu Jack abarimo yakomeza akoresha ya radiyo kugira ngo yahamagara Colonel bikomeza kwanga ariko hagati aho arayicaye ku kintu kimeze nk'igiti kinini yajya kubona akabona gisa nk'aho gihagurutse ntabwo kiba ari igiti gisanzwe kuko ahubwo ari igikoko kimereye nk'igiti neza Jack atangira kurasagura amasasu icyo batazi ni uko iki gikoko kiba ari ikinyamahoro kuko gitangira ubwo kumuhunga kugira kitaraswa hagati ariko urusaku rw'amasasu rwakuye imwe muri skull crawlers icyasesekara ikahita yica Jack Kurudi uhade tugarutse ku itsinda rya ba James barimo bakomeza bakora bwa bwato kugira baze kureba ko ubukiri bwabo bwabatwara wa mukobwa ni Mason abari baragerageza gufata amafoto akoresheje kamera yiwe kubera mu kirere habarimo utubara twiza bya hatari flash ya kamera yari ku bisa gaya yapfuye tukabona James arimo aramuhereza akantu kameze nka brique ngo aba yibikiraho se bukiri bwaho ubwato baburagije neza neza biteguye kugenda tubona Hank arimo arafata ya nguhota ya Gunpei ayikuye ahantu aba yaramushyinguye Hank kandi asezera aba basango butaka iri tsinda ryose ryerekeza mu bwato bakabwatse bagatangira kugenda kubigira imbere niko Hank aba ari kubatera stori z'uburyo ngo yumva akumbuye umuryango we ndetse yifuza kuba bakongera gusubirana nyuma y'akanya gato bakomeza bagerageza za radiyo zabo biza gukunda bahita bakoresha icyombo bagatangira guhamagara Lieutenant Colonel Preston aritaba bakamusaba ko yarasa imbunda y'urumuri hejuru kugira ngo babone aho baherereye arasa iyi flare kuko bagahita babona ahari bakerekeza ubwato yo kugira baze guhuza ku ruhande rwa ba Preston babishimye byatari ko bagiye guhura n'abagenzi babo ibyishimo byabo ariko ntabwo bitinda kuko bajya kubona umusore Victor ahise aterurwa na bya bikoko bya skull crawlers aterurwa n'utu dukoko duto turi kuguruka tukajya kumushwanyaguriza mu kirere nubwo bibabaje bya hatari aba bose babura icyo bakora tukabona uruhande baba Hank barimo bakomeza berekeza ubwato kugira baze guhura na bagenzi babo nyuma y'igihe kinini bari muri aya mazi tujya kubona basesekaye ku butaka aho bahita bava mu bwato bakajya guhura na Lieutenant Colonel Preston n'itsinda rye nyuma yo guhura aba bose basa nk'aho bishimye bya hatari James atangira kubabwira ngo tugomba gufata ubwato twerekeza mu gace k'amajyaruguru Lieutenant Colonel Preston aba ari gushaka ko ngo bakerekeza ku gice cy'uburengerazuba ngo kugira bashake Jack Hank umaze muri aka gace imyaka myinshi arabwira ngo ntago bibaho ntago twajya mu burengerazuba kuko skull crawlers ariho ziba zuzuye muri make bari kubabwira ko bishobora kuba Jack yamaze gupfa kuko bakomeza batongana James wahawe ikiraka cyo gukomeza ayobora aba bantu arabwira ngo ntari bika tujye gushaka Jack ariko tugomba kugaruka nyibura mbere y'uko izuba rirenga ku rundi ruhande tubona iri tsinda ry'abantu bamaze guhura bose barimo barerekeza mu ishyamba kugira ngo gushaka Jack bagira imbere bagera mu gace k'abagasanga ngo atari neza kugacamo bitewe n'uburyo ariho ababanjirije Kong cyangwa famiye ye muri make yarwaniraga na bya Skull Crawlers anga bahuzuye imirambo myinshi yaba ya Skull Crawlers ndetse na famiye ya Kong Hank arababwira ngo ahantu ntabwo ari byiza ko twahaca ariko neza neza Lieutenant Colonel Preston agakomeza avuga ngo ntabirenze ducemo binjiramo indani abasanga aho ari gusa icyatsi kivanze n'umuhondo bitewe n'ibi bikoko byarapfiye bakiri muri ibyo ariko bajya kubona igiskull crawler kimwe kinini kirahasesekaye bituma aba ngaho bose batangira kwihisha ku magufwa aba ari hafi aho ngaho igiskull crawler kiraza kiri kugendagenda kikaba kirarutse mu byo kiruka abarimo agatwe kari kumwe n'ishanete yambarwaga na Jack iki gisimba kimaze guceceka iri tsinda ryitegura kwava kuko bumva kishobora kuba cyagiye icyo batazi ariko ni uko iyi skull crawler iba ikiri hafi aho ngaho kiti ifata Bill ikamwica nk'ibisanzwe iri tsinda ry'abasirikare batangira kumenagura amasasu kuri iki skull crawler ibitangaje ariko aya masasu basa nk'aho ntacyo ari gukora bagatangira kwifashisha za machine gun n'imbunda ziruka umuriro bakiri muri ibyo ngibyo kandi urusaku rw'amasasu bihita rukurura za nyoni zica abantu muri aka kavuyo gatangaje bya hatari tujya kubona wa musirikare Slivko akubiswa umurizo n'iki skull crawler Slivko uba ufite ibikopo birimo gaze itari nziza mbese muri bakirimo uburozi
yititurika igatangira kunyanyagira aho ngaho. Agatongaho kandi tubona Heg umaze igihe muri ako gace arimo arakoresha ya ntwaro y'ingota yahawe na Gunpei yica izi nyoni. Arazishwanyaguza bya hatari akahitana nagira ya ngota James wita wirukanka akajya gutabara wa musirikare Slivko. Agatongaho batangiye kwambara mask kugira badahumeka ibizuka by'icyatsi. James koko akatagura nawe ibinyo ni biba bijyana byinshi agatabara wa musirikare ngo ni Slivko. Akiri aho ngaho ariko jya kubona rwa Ruskal Crawler rubagize imbere ukahita rutamira kamwe muri gaze biba biri aho ngaho ari nako rwitegura kubarya. Hagati ariko rutarabarya wa mukobwa ngo ni Mason ahitanaga ya brike yaraye ahawe na James. Ibrike ikigera mu gatuza ku Ruskal Crawler ihita yatsamo umuriro rugaturika. Ibingibi byose bimaze kuragira yitura Colonel Preston aravuga ngo dukomeze tujye gushaka Jack. Hagati aho ngaho James ahita avuga ngo wapi tugomba guhagarikira aha ngaha ari nako akuramo ka gashanete kagaragaza ko Jack yishwe na rwa Ruskal Crawler bamaze kwicira aho ngaho. Preston akomeza adashaka kumva akavuga ngo okay niba koko yapfuye twerekeza aho indege iwe yagwiriye dukuremo amasasa ahagije kugira tuze kubona uburyo twirwanaho tubice ko duhorere urupfu rwa bagenzi bacu bapfiriye aha ngaha. Heg, Houston na Mason bose bakomeza babwira uyu mukoroneri ko bitashoboka ko bakica Kong bitewe n'uburyo abafasha abantu babasabwa butaka muri aka gace. Babwira ko ariko naramuka ko kwihishe Kong bishobora gutuma Ruskal Crawler bibica nabo abasigaye aha bose. Preston ntago ajya yumva abategeka yabashyizeho imbunda babura icyo bakora. James akahita arangira yitura Colonel Preston aho iriya ndege ya Jack yaguye. Itsinda rya Colonel ryerekeza kuri aka gace mu gihe itsinda rya ba James rikata rigasubira kuri bwa bwato. Uko bukomeza bwira niko itsinda rya Preston igeraho ya ndege iba yaguriye kuko bagakuramo ibisasu bitandukanye bagatangira gukorera umutego ubugenewe kwica Kong. Ku rundi ruhande kandi twerekwa Mason na James aho bagiye hejuru ku musozi kugira bashake inzira yo mu mazi iri buberekeze ajyaruguru y'iki kirwa. Bakiri muri ibyo ngibyo bya kubona Kong arahasesekaye, Kong ntabwo ajya bataka ahubwo wa mukobwa ngo ni Mason amukoraho akabona Kong rwose yifitiye umutuzo. Bakiri muri ibyo ariko Kong ajya kubona ahantu baba bari gushyira umutego hari kwaka bituma yerekezayo. Koko Mason na James babona ko Kong agiye ku rupfu rwe kajya guhuza na Heng kugira ngo bamusabe bajye gutabara Kong ataza gupfa. Tubona uko Kong agenda yigira ahantu hari itsinda rya ba Preston bahise bakoresha esansi baba bamenaguye muri ayo mazi barayicanye umuriro ugatangira kwaka. Ibi ngibi bituma Kong atangira gushya arasakuza bya hatari ari gushaka kuvamo ariko neza bikanga kuko umuriro aba ari mwinshi. Kong kandi agerageza kwirwanaho ariko neza neza bikanga bigatuma ahubwo yikubita hasi bitewe n'uyu muriro uri mwinshi. Itsinda rya Preston ritegekwa gutangira kwitegura kugira bafate ibisasu baturitse Kong bamurangize burundu. Bakiri muri ibyo ngibyo ariko ba James, Houston na Mason n'itsinda rye nabo bahita basesekara bagahita bafata ba basirikare bakabashyiraho imbunda bababuza kwica Kong. Bakomeza basobanura ko nibaramuka bishe Kong biri butume Ruskal Crawler biyobora iki kirwa cyose. Ibisanzwe ba basirikare ba Lieutenant Colonel Preston batangira kumva ibyo kuko bari kuvuga ari ukuri bigatuma bamwihinduka. Preston we yanga kumva. Bakiri muri ibyo ngibyo Ruskal Crawler kimwe kinini bya hatari kiyasesekara kikubita aho ngaho mu mazi cyiteguye kurwana na Kong ndetse kikanica abo bantu bituma yamatsinda yombi ba basirikare ndetse na ba Mason bose batangira kwirukanwa bakwepa. Preston we asigara aho ngaho yiteguye guturitsa ibisasu kugira ngo yice Kong burundu. Kong ariko arakanguka agahita amufata akamukanda akamushwanyaguza. Kong ahita yitegura kurwana n'iki Ruskal Crawler cyaba yanga byatari bityo n'ibyo cyo cyarisha umuryango we. Kong ariko wacu aba yacitse intege byatari kuko Ruskal Crawler rukomeza rumuhondagura. Ku rundi ruhande tubona ba bantu barimo barirukanka berekeza ku musozi. Tubona Mason arimo arurira umusozi kugira ngo arase ya mbunda y'urumuri kugira ngo abandi baze kubona aho baherereye. Kuko bakomeza birukanka ariko berekeza ku musozi uri wigiriye amazi aho ngaho niko cya Ruskal Crawler kita cyatunguka gishaka kubica. Bitangaje cyane umwe mu basirikare witwa Cole arahagarara aho ngaho agafungura grenade aba yiteguye kwitangira bagenzi be kugira ngo aturitse Ruskal Crawler. Bitangaje ariko ntabwo rujya ruza ngo rumurye ahubwo ruhita rukoresha umurizo warwo rukagukubita. Iki Ruskal Crawler neza kirabegera cyenda kubica neza neza. Kong agahita atunguka aho ngaho agakomeza arwana nacyo akora ibishoboka byose kugira ngo ashwanyaguze
Giscard Claura akoresheje intoki ze nahondagura umutwe wacu aho ngaho ku misozi neza ariko Giscard Claura rukanga gupfa ahubwo rukamufata rukamunaga hirya aho Kong afatwa ibigozi bikozwe mu cyuma cyangwa bizwi chain Giscard Claura neza ariko kitegura kwica Kong byatsinda rya ba Mason batabaza na bwa bwato bagatangira kumenagura amasasu kuri uru rukoko wa mukobwa Mason arashisha ya mbunda y'urumuri ikarangaza Giscard Claura aina ko Kong abasha guca ya migozi akabyuka Kong afata cya Giscard Claura akakinaga kikagenda kipita mu musozi uri naho ngaho ku muhanda wa mukobwa Mason ariko abayikubise mu mazi atangiye kumira nkeye Kong akoramo akamuzamurira ku kiganza Kong ariko akirangari muri ibyo ngibyo rwa Giscard Claura bamusimbukira ukamufata akaboko rushaka kukaruma nga Kong ahita abona uburyo bwiza bwo gufata ururimi rw'iki Giscard Claura akarwizengutsa ku kaboko akahita kurura akaboko bigatuma rushwanyagurika mu nda ibi ngibi bitabyica neza neza Giscard Claura Kong wacu ahita afata wa mukobwa uri mu kindi kiganza Mason akamutereka hasi hafi ya James Kong akahita afata inzira akigendera nyuma y'imirwano ikomeye y'amatsinda yose ahurira handi mu majyaruguru bagatabarwa bagasubira mu isi yabo mu mashusho ya nyuma twerekwa Hank umaze igihe kinini kuri buriya kuri kiriya kirwa cya Kong ahuye na famiye yiwe nyuma y'imyaka irenga 28 ku tundi dufilime tuza n'utungu tukora like kandi subscribe na share video kushuti za maze tuzawuze ubutaha iyi ni The Focus ciao ciao.